byanditseho twanzaga suzuguro ndetse n'ibyanditseho ngo turashaka Karenzi Karake wacu n'indirimbo zitanga ubwo butumwa nibyo byifashishwaga n'abanyarwanda bakoze uru rugendo baturutse mu bice bitandukanye by'umujyi wa Kigali berekeza kuri ambasade y'Ubwongereza mu Rwanda bagaragaza ko bamaganye ifatwa rya leta na General Karenzi Karake byabereye I Londres mu Bwongereza aho umuyobozi mukuru w'urwego rw'iperereza mu Rwanda yari mu kazi abigaragambyaga bagaragazaga agahinda batewe no kuba igihugu cy'Ubwongereza cyarafashe icyemezo cyo gushyira mu bikorwa ibyasabwe n'umucamanza w'umunya Espagne bizwi ko ibyo yakoze yabitewe n'inyungu za politike buryo ajya mu butumwa bw'akazi si rimwe si kabisi gatatu kuba atamufashije iyo mandada bamurega niyo muri 2008 kuva muri 2008 Karenzi ntabwo yajya mu Bwongereza aho arajyayo buri gihe buri gihe aragenda mu butumwa bw'akazi ibi rero tubone nko gushotora u Rwanda cyangwa se kudaha uburenganzira abanyarwanda uko bagezeho baturangarana abanyarwanda bishwe 94 iyi ni inkovu bongeye kudushyiramo none tena kuko barafata umuntu wagize uruhare mu kurengana abanyarwanda akaro bashinja ibyaha nyamara bakoze genocide bari dagenda mu Bwongereza baragenda bafite dufite u Rwanda rwohereje impapuro bafata ntabwo bafata ahubwo bagafata icyemezo cy'umuntu utarigeze agera mu Rwanda uriya mucamanza umwe Espanyol ntabwo azi u Rwanda uko rumeze yego nawe makuru tuzi umuntu yamuhaye nico bongereza bahaga gaciro twebwe turagasanga Karenzi ararenga nta byakoze ahubwo ni inyungu za diplomasi ni inyungu za politike za Bongereza kuba genocide aba genocideri buzuye iwabo ko tutarumva bafata n'umwe kandi bahora bidegembye iwabo ibyo turabamaganye twanze abantu batuvogera twanze abantu bavogera ubumwe bwacu twanze abantu badusuzuga barabura gufata aba genocideri buzuye mu bihugu byabo bagafata wayihagaritse ntago tubyemera nk'abanyarwanda turifuza ko bamurekura immediately nyuma yo gukomeza gusaba ko bakwibonanira n'uhagarariye Ubwongereza mu Rwanda William Gering yaje kwemera arasohoka maze abari bateraniye imbere ya ambasade bamugezaho ubutumwa bwabagenzaga Excellency we believe strongly that General Karake has no case to answer in Britain we request you nyakubahwa turizera cyane ko nta kibazo na kimwe General Karake afite gusubiza mu Bwongereza turabasaba ko yarekurwa kuko nta kibazo na kimwe afitanye namwe twizeye ko agomba kuza vuba bishoboka ntitwasinzira ndetse ntitwasubira mu ngo zacu mu gihe uwacu ataragaruka mu gihugu cyamubyaye turasaba leta y'Ubwongereza kurekura General Karake akagaruka mu rugo vuba na bwangu nyakuba ambasaderi w'Ubwongereza mu Rwanda mwafashe umwe mu bayobozi b'igihugu bahagaritse genocide muri iki gihugu turagira ngo mumurekure kuva nk'ejo gihe mwamufashe mumurekure mufate abo mufite mucumbikiye inkozi z'ibibi mucumbikiye aba genocideri abari bo mufata William Gering uhagarariye Ubwongereza mu Rwanda mu magambo make yagaragaje ko yakiriye ubutumwa bugenewe leta ye yahawe n'abanyarwanda First of all thank you for your message mbere na mbere murakoze kubwo ubutumwa bwanyu numvise ibyo mwavuze kandi ndumva neza ikibateye akababaro icya kabiri ibyo navuga ni nk'ibyo navuze n'ubundi iki cyari icyemezo cy'ubutabera mu kimbo cy'abayobozi bo muri Espagne Ubwongereza n'umufatanyabikorwa wa hafi w'igihugu cy'u Rwanda kandi turashaka gukomeza kumufatanyabikorwa wa hafi w'u Rwanda ari nayo mpamvu dukomeje kugira icyizere ku bw'ibyo u Rwanda rumaze kugera mu myaka 20 ishize kandi mwakoze ku bw'ubutumwa bwanyu ndetse nabwumvishe murakoze cyane but thank you for your message and I've understood it thank you very much mu byukuri ambasaderi nta kintu avuze kigaragara yavuze yuko ari liga mata se yihe yigeze bakondemde na koti yari yo yose ni liga se gute yaragiye mu kazi barangiza bakamufatira ubwo se ni liga gute nabitubwire ikintu yita liga akitubwiye kidusobanurire abigaragambya imbere ya ambasade y'Ubwongereza mu Rwanda bavuze ko batazahava Leta General Karenzi Karake basaba ko arekurwa atararekurwa kuwa kane w'iki cyumweru nibwo biteganijwe ko Leta General Karenzi Karake asajya mu rukiko rwa Westminster mu mujyi wa Londres mu gihugu cy'Ubwongereza Rukundo Jean Baptiste Televiziyo y'u Rwanda I Kigali